urakoze pe ndumva nishimye koko numvaga ko wenda utari bubyemere kubasura gusa se kuza nk'abasura ya kudusura ariko ukaganiriza n'ababyeyi banje byibura nkareba ko hari icyahinduka ukoze igikorwa do hago mbwira ubwo tone nyuma nta kintu yaguhaye batuvuze ngo nabaye iki nabaye umugabo kuba naramuhishiriye ariko ubwo nibwo uhora uvuga ko ari ubugabo nese nzagumya muhishire kugeza gihe oya uko biri ntago nakomeza kugira kuko ntacyo wazamara nta nicyo byageraho ngira ngo rero nuza kongeraho kwaganira byinshi kandi ndabiza gutanga umusaruro mu buryo bushoboka bwose murare wanjye ni karibu akoze SEKIBI SEKIBI we murare wanjye ni karibu akoze murakoze namwe nkora imana bane namwe kandi nawe pastor sawa gujye wisanganye iwawe samuri samari handa ndiye pe na mpamvu nange nayo marambiwe ya uri genda zanishe nitwa fantasy nokuye turamara na masanga ibe amasaha menshi ntabwo nyasi ako ni menshi ya abwika turyamye akoze Nakuye. Kandi warakoze. Warakoze kunyara rwose ku mubiri wawe. Nyo yaragomba. Aya. Aya n'afiroso. Ndu gamba. Yanganije ni kandi ryashya. Hallo? Ariko wowe. Yego Betty. Oi ariko uretse ndi mu nama mbabarira ndi mu nama nyine niyo mpamvu fone ni nayishyize muri silansiye nyine mbabarira nayishyize muri silansiye kugira ngo atajye umuntu nderanje sinzi rero kandi nawe kumpamagara kuri iyi sawa oi asha ndi mu nama mbabarira ariko wagiye wumva kuki utumva ndi mu nama ninde warugwa cyacyoye ako man ako Tonny nzagukorera iki koko wowe ntabwo umuzi iki cyo manzi kirwa kintesha umutwe nta nzagukorera iki umuntu nane nangiye no kugukunda none ndebera basi ndebera nyine wowe nyine se kinyine iki nyine ngewe mbabarire kandi sibyo mwobarire se mwobarire iki Tonny koko waziki wundi mu buzima bwanje nkawe koko none se wowe wagiye wumva koko wowe ntubuze uko ibi byose oya ndeka kusheri wereka nkubwire buri mutsi none rika nkubwire none se basi none nzajye kwiyahura kubera wowe ariko nyine mbabarira none se ko ari umugore twasezeranye none se nimba mwarasezeranye nayo nagiye kugukunda none nawe ngo da Aya tangira guhamagaye waje ura kumwisaba koko sheri. Koko sheri bajure kije n'icyo. Sibyo sheri mbabarira wirira. Sibyo. Shari wari tsukurira ko. Oya Tonny. Sheri ubu urabona turi kumishimira kutubanga. Sheri waje uri kukurira ariko ko naje kugira ngo guhanagura. Ubu kwasi je mu buzima bwanje guko. Sheri naje guhanagura. Oya. Oya. Ambaye rukaka kwije. Ubwo Tonny ubwo nzajye kwiyahura hejuru yawe kuko. So ambabariye. Shanga ambabarira basi. Yego yamukuriye yarananiye. Nje sinakubwiye ko nenda kumutashira. Yawe ya. Sinakubwiye ko zamwihorera. Yumva. Kuri zamwihorera. Shiri.
Ya, ndika. Ese wajirika kukijuruji, basi kura mutuli jame, basi zani. Ya Tonny, ndika ndakurambiwe, so kutaye ndakurambiwe, na hobijezi. Ibyo wahere, njena nguwenzabivamo, na nguwenzabivamo nukuri kw'Imana. Ndeka. Ndeka. Ako se warunzanya ahangaha basi kugira ute. Byacu ni amagambo gusa. Tonny ndakwiyamye ndeka urandanze noneho ugeza ahangaha. Basi mbabarira sinzo. Oya, reka mugiye noneho reka mbaze. Ndakwiye kumwitaba nzanze ya phone ubwo. Mesa kamwe. Aho bigeza ha mesa kamwe. Kandi nakoze kirakiye. Ni ibintu bigayitse. Oya, uretse kwigaya. Urabona ndu muho mugabo. Nkuko ubizi ko kuretse kutyaje wabyirengagije. Ndi pastor wasizwe amavuta. Sibyo? Mu byukuri ugafatara kirete. Wenda nuko nakijwe n'amaguru. Umukozi w'Imana wasizwe amavuta ukamwita amazina ntazi. Pastor n'ukuri n'ubu ndacyakubwira ngo arama amazina ntagashimisha Imana. Uretse naye ndubwange hano gashimisha Imana. Pastor nabonye ibintu Tonny yakoreye beti nk'amarene neza numva mbuze kwikontorora muri njyewe. Numva biranyubuye mburaho nambura icyo nkora. Ni ukuvuga ngo umuntu wese nzi yaba avugana na Tonny akomoka kuri Tonny. Nahise numva mubonye mu mwanzi wawe. Bivuga yego byarabaye. Ntabwo nabihakana. Ariko urabizi nyine umuntu ni umuntu. Urakari bubaho. Byakoze ko nubwo twanabimushimira by the way. Mwese Pastor dukore iki? Ndatambaza bra Tonny. Buriya duhura inshuro nyinshi. Tukaganira. Ntumbaza ntari ko washatse bituma ukunda. Gutumbwira ngo umunsi ku munsi wirwa mukubita amakofu mukubita ibyo mukubita iki ntabona icyo nsubiza wareba haza akanyihorera nta kintu nari gukora muri iyi minsi biri kuntungura na mbere muhura se wabonaga yagira iyo roho oya burya abantu barahinduka kandi burya ngo nta muzindutse wa kare utashye ku mutima w'undi nase nabwirwa n'icyo mutima w'umuntu burya umuntu akubwira akwereka agasura keza cyangwa se igice cyiza ariko burya hari ikindi gice bafite yahishe ntiwakimenya atakikubwiye rero urugo rutanamaze n'amezi atanu pe neza ubu ngubu rurasenyutse burundu mbabarira umbwire oya ntago twabyemera niyo mpamvu twicaye ahangaha aka kanya ni ukurebera hamwe nkuko ubaje ngo dukore iki ni ukurebera hamwe dukore iki fasha dushaka umuti wa kiriya kibazo kuko njyewe ntabwo mbyibuka ni nk'aho ari ku babyeyi ba Beti ndeba nta se nta nyina uri bumugere iruhande nta mukuru we nta musaza we ntaki noneho rebe ukuntu yanashwanye n'umuryango ngo akundane na Tonny barabanye mbwira ukuntu ubu se azasenya iwabo azajya he ubu se azajya kwa mama John kivuga ntabwo wibeshye ariko ndabona icyo twakora nta wundi muti nuko twabashaka bombi natwe ubwacu tukicara hamwe tukaganira tugasasa inzoga tukababaza ikibazo kiri hehe kuko ntabwo nshobora kunsobanura na rimwe gutambwira ngo kubita nubwo mubona nta muntu bisa kigoro bibaho nubwo peti yakora amakosa y'imirenge ku ntebe mbyite gutyo sibyo ntabwo wambwira ngo azakubita umugore gute se ariko ubwo nyine tubashake dufate umwanya runaka kabisa twicare hamwe tuganire tuva ku kibazo tugikemuye iyo nama niyo yo mana yanjye dushaka ukuntu ruriya rugo rwongera rukaba urugo ruzima kuko nitwe ababyeyi ari kureba nitwe ababyeyi afite Pastor njye singiye kukubeshya ubu simba numva ntazi ukuntu bimereye urugo rw'ejo bo rwabo rw'ejo ni rwabo rwaryari cyingenzi nuko tugomba kubicaza hamwe nawe mukozi w'Imana ntakumba ntageze ariko ntacyo icyo tugomba kugikora nabwo bitarambiranye ntabwo bigomba kurenza nibura amasaha 28 nkajonariga sinzi impamvu ndi kumva muri iyi minsi nkeneye kumenya amakuru yawe cyane
Nurse ndagira umbwire urumva umeze neza. Nta kibazo ufite. Nukuri okay wenda mfashe impamvu ndi kubaza nini gusa urabizerega urabizi niwe mukuru wanjye mfite ni wowe iyo mfite ikibazo ni wowe mbwira rero mba numva nyine nkeneye kumenya uko waramutse gusa si ibyo byonyine nagiraga no kubaze mbambi nkubwire kuri ya gahunda ya nama wari wangiriye kuba nabwira uriya muko twari bandi hantu ya kubyarira narabimubwiye amaze arabyemera kuko nta nubwo yanangoye vangira inama nziza pe yarabyemeye ubu ngubu rwose ubu ngubu mfite n'icyizere cyo kubyara ni kuva mu nka cya cy'umweru cyo nzi cyo ndabanabyaye ubu yatangiye gushaka ahantu nyine tureba tugiye ko nzaya kubyarira kubera ko nayimubwiye kandi nawe hari utuntu tumwe na tumwe nyine agenda abona tutameze neza yaravuze ngo icyo yitayeho n'umwana we reka manze mbyare ubwo ibindi nyine tuzabikurikizaho nyuma ariko nabyaye ya nuko bimeze nayo makuru nagira ngo nkubwire ngirana no kubaze ukomeze uburyo mugasinzwe kumva nta kibazo sinzi impamvu ndi kumva ngo ufitiye igishyika muri ino minsi pe ahubwo niwo kimfitiye oya humura ubu ngubu nzabyara neza nta kibazo gusa bibaye byiza wenda wazaboneka nimba mfashe ako se ndabivugana nawe uriya muntu umve nibiba ngombwa uzaza urebe n'umwana sawa rero reka ngo icyo najya numva ukomeze sekibi sekibi we waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda nyumva series inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza Brenda akunda Chris ariko Chris ntago agikunda Brenda kuko Brenda ni umukobwa udashobotse ni ikirara kubera iki noneho ibintu tubibyazemo inozo rukundo cyangwa urukundo kare kose ntabwo wigeze ubyanga urabyemerera rero buzima twari turimo tubuvuyemo tugeza rero ukuntu hano hameze wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nawe bitewe nuko icyambere cyo ntabwo mbyemeye ku rundi ruhande Mutoni ntashaka Karori urabizi ntabwo Karori ngiye nigeze nkundana nawe habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenga mvuge ngo twigeze tunagira yese siko twashakanye ntwarakunda Mama rekiyo mico ni ya kera ntabwo ubu ngubu kigezweho. Oya we, oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukwa. Ngiye se kubanza kare ya bya bya kera byo gusurana bisanzwe nako. Bigeze aho bikomeye utangira kubivamo kandi ntabwo byashoboka. Mama ntabwo byakunda. Birahererera he kurikirana filme iri guca kuri The Same Blood TV nk'ibisanzwe. Nyarukire ubu wa mbere kwireba kuko kanya tuvugana episode ya mbere. Yasohotse nyumva series. Ahubwo basi muri aka massage. Hano se babigenza batese bigenze neza mama gerageza basi zumva bitumwa babigenza gute kandi kubera stresses ihangana ariko se kumbona nawe watawe umutwe nawe akaba yawutawe ubumbira